Reka twongere tubahe ikaze bakunzi ba RN Sport TV. Dushimira mwebwe mudahwema kudukurikira kuri iyi channel ya RN Sport TV. Kizigenza wa Rayon Sports, Leandre Onana. Hey, uyu mukinnyi yabaye Onana ahantu hose. Ari abafana ba Rayon Sports ubu ngubu niyo nkuru, mu bafana ba Kiyovu Sports niyo nkuru, abafana ba PFC bo bari ku navuga yuko bari kubyinira ku rukoma bitewe n'ibiri kuvugwa kuri Leandre Onana, uyu mukinnyi ukomeye rwose ngenderwaho mu ikipe ya Rayon Sports. Uyu niwe tugiye kugarukaho bitewe n'ibyamuvuzweho ndetse n'ibyo yatukanye n'abafana biwe ba Rayon Sports. Ubu ngubu ishyamba siryeru hagati y'abafana ba Rayon Sports ndetse n'uyu mukinnyi Leandre Onana kizigenza wa Rayon Sports ujya ubatsinda ibitego byinshi cyane akabakuraho umwanzi ashaka. Nkuko mumaze iminsi mubikurikira haba ku maradiyo, ku mateleviziyo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, Leandre Onana ntabwo yishimiwe n'abakunzi b'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, by'umwihariko abafana b'ikipe ya Rayon Sports. Ku munsi wo ku cyumweru nibwo iyi kipe ya Rayon Sports yakinnye n'ikipe ya Kiyovu mu irushanwa rya Made in Rwanda Cup, cyangwa se igikombe cyo guhatanira irushanwa rya Made in Rwanda. Uyu mukinnyi mu gice cya mbere n'igice cya mbere ntabwo yakirangije kuko yahise ahura n'imvune ikomeye, uyu mukinnyi agahita asohoka mu kibuga. Gusa ibingibi abafana ba Rayon Sports bo ntago byabashimishije, dore ko n'ubundi ubwo aheruka guhura n'ikipe ya APRFC uyu mukinnyi Leandre Onana ntabwo nabwo yasoje umukino, nabwo yahuye n'imvune arasohoka. Ibi rero abafana ba Rayon Sports bo babifata nk'uko Onana yivunikisha cyangwa se ngo akaba yariye ruswa. Ibi bintu bikababaza Onana cyane bikamutera agahinda. Nyuma y'uyu mukino aho Rayon Sports yatakaje itsinzwe na Kiyovu Sports ibitego biri kuri kimwe, ahantu hose wacaga mu makaritsiye abafana ba Rayon Sports nta kindi bavugaga nuko bavugaga yuko umuntu batanze aronana, bakavuga yuko Onana rwose hano ngo yaba yariye ruswa akivunikisha, bigatuma ashyira mu manga ikipe ye ya Rayon Sports. Kuri uyu wa mbere nibwo ikipe ya Rayon Sports ku mbuga nkoranyambaga zaho babyutse basaba abafana babinginga cyane, babasaba gukomera mu bihe bibi baciyemo ndetse babasaba gukomera kubwo gutakaza uyu mukino. Iyi kipe ikabisa yarasabaga abafana babo gukomera cyane, bababwira yuko rezilita babonye atari ibintu bizakomeza, ahubwo ko bagomba kugaruka byahatari bakagarukana imbaraga nyine. Kuri iyi rero kuri iyi poste niho hahise haza abafana barimo baratonganya Willy Onana, barimo bamutuka cyane. Iyi saga ya Onana n'abafana ba Rayon Sports yabyukije ikintu gikomeye cyane ndetse bizenguruka ahantu henshi cyane, dore ko uyu Onana atigeze abyitwaramo neza cyane, aho yatonganye n'abafana rwose nabo bakamutuka. Turarebamo message nkeya cyane nk'uyu nguyu wise Manchester United, hano niho yahise aza aravuga ati muramenye twarambiwe, muzabyirebere ndashima Kiyovu yatweretse urwego turiho, nta kipe dufite, naraye mbonye ko badukinze amashashi mu maso imbere hose usibye Paul Were gusa, abandi bose nta n'umwe ukwiye gukinira Rayon Sports. Onana ntacyo amaze ahembwa ay'ubusa, ese n'unusi urwego rwa Rayon Sports. Taraore na Kamara wabazanye n'umwanzi wa Rayon Sports watsinda ute udafite umwataka n'umwe mu kibuga? Wenda ntabwo turasoma izi message zose, gusa message tugiye kureba ni ya Onana ndetse ari naho yagize ikintu avuga impamvu yavuze aya magambo menshi cyane asubizanya n'uyu mufana wa Rayon Sports. Uyu mufana wa Rayon Sports witwa Kiza Idrissa, aya ngaya akaba ariyo mazina akoresha kuri Instagram,
akibona iyi poste ya Rayon Sports niho yaje avuga aya magambo agira ati mugure abataka muve muri ibyo kandi mubwire wiri onana we are tired of him why every big team he disappoints us naho ubundi igikombe tuzacyumva kuri radio ibi bintu rowi onana ibi bintu yarabibonye urumva hano uyu muntu yari yakoresheje n'amagambo y'icyongereza abwira onana onana nawe yahisaza aramusubiza cyane arimo aravuga ngo fuck you and your family come play urumva aya magambo onana yagiye avuga ntabwo ari amagambo meza cyane ariko ibingibi tukaba twaje kumenya impamvu yabyo byose uyu muntu nawe yahise asubiza onana kuri ibyo binamubwiye ati we pay you to come to pray stupid your job or surrender motherfucker ni ibitutsi bibi cyane ku bafana ba Rayon Sports ndetse n'uyu mukinnyi wayo aho rwose bagaragaje ikinyabupfura gikeya cyane wiri onana ntabwo abashije kwihanganira uyu mufana kuko nubundi yakomeje ashyoguranya nawe kuri Instagram kuri account ya Rayon Sports aho yasubije cyane uyu mufana mubwira ngo are you paying me if you can't come pray shut up and see if you are too ugly come pray stupid wiri onana uyu mukameroniye rwose yagaragaje ikinyabupfura gike gusa twaje gukurikirana tubaza bamwe mu nshuti z'uyu mukinnyi batubwira yuko uyu mukinnyi ngo yababajwe cyane n'abafana ba Rayon Sports ukuntu ngo yitangira iyi kipe akitanga akabakura hakomeye ariko ngo yagira imvune ntibamube hafi ibi byabaye ku mukino wa Peru ubwo yavunikaga ndetse no ku mukino wa Kiyovu ubwo uyu mukinnyi yazaga kugira imvune mu gihe abafana ba Rayon Sports bakamuhaye pole ahubwo ngo bakagira gute abafana bakamubuwinga bavuga yuko ngo yari yeruswa cyangwa se ngo arimo arivunikisha ibi bintu rero byaje kubabaza wiri onana ndetse binamubaza cyane abonye ubwo uyu mufana yari arimo amubwira aya magambo kuri Instagram ya Rayon Sports ibi ngibi bikaba byaramubabaje akaba yarabuze controle nawe akavuga aya magambo atari meza cyane wiri onana rero ngo arasaba rwose abafana ba Rayon Sports kumuba hafi no kwifatanya nawe muri bihe bikomeye by'imvune arimo ahura nabyo mbibutsa ko wiri onana azagaruka ku mukino ikipe Rayon Sports izakiramo ikipe ya Espoir